politike mbi imana igikurinda ikagushyigikira ikamenya ubuzima ikakurinda muri ayo mateka mabi muri urwo rusengero rw'amateka n'ubundi kuboko kw'imana kukagaragara ndagira ngo urarinzwe ntabwo uzongera gupfa urarinzwe dufite umuyobozi mwiza dufite inzego nziza dufite uburyo noneho umuntu nta muntu uzongera gupfa apfuye yishwe aziza uko yavutse aziza uko yaremwe kandi nabyo atahisemo nta uzongera gupfa dufite ubuyobozi bwiza ndagira ngo wihumure nkubwire ngo witinya ndagira ngo wihumure nkubwire ngo komera kuko hari Imana igukomeje ndagira ngo wihumure nkubwire ngo haracyari icyizere ntupfushe icyizere ahubwo icyizere cyongere kizuke uyu ibi bihe byo kwibuka byongere bizuri icyizere utekereze ya Mana yabanye nawe muri wa mwobo ikabana nawe muri ya mvura ikabana nawe muri bya bihe ikagutambutsa ya mabariyeri ikaguhagarikira induru zikavuga hakurya ariko Imana ikagomeza ikabana nawe ikakurinda ikakararabo bitegura ko bazabikora ariko hari abantu binyirira hato hari abantu umugambi w'Imana ukurinda cyane birenze uko abantu batekereza umugambi w'Imana ukurinda cyane birenze uko abantu bashobora kubyibwira aho rero uwo ni icyo ni gihe Mose yavutsemo Mose avukamo noneho nyina abona ko Mose yarokotse muri iyo politike mbi ahinduka umuntu ukomeye aza kuba umugabo nyamugabo yari afite umutima ukomeye ashakira Abisirayeli igihugu abageza mu gihugu cya Kanani reka mvuge ngo yabageje mu gihugu cya Kanani niyo munsi kikurinda mu nkovu nyinshi mu irungu ryinshi mu gahinda keshi mu kubwirwa amagambo akomeye amwasharira andi no gutotezwa n'ibindi ariko nizera ko Imana izagomeza kugenda ibana nawe ikagushyigikira kandi ikindi dufite ubuyobozi bwiza dufite ubuyobozi bwiza dufite igihugu cyiza dufite umutekano mwiza Irembo rya TV Irembo rya TV ndagira ngo nubundi tubasuhuze shuti bakunzi birembo rya TV tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye tubifuriza kandi kugomeza gukomera guhagarara kigabo ni muri cya kiganiro duhumurizanye ariko cyane turaba tugaruka nyine muri ya ntego yacu ivuga imizi y'ikizere mu rusobe rw'amateka yacu urusobe rw'amateka yacu mu byo tunyuramo bya buri munsi mu bihe bigora ubuzima mu bihe bigora nk'ibi ngibi rero nk'uko twagiye tubivuga muri uburyo bwo guhumurizanya kugira ngo abantu dukomezanye mwibuke ko kandi ubu ndetse twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 aho igihugu cyagwiririwe nyine n'amahano akomeye gitakaza abantu basaga miliyoni kandi bishwe bazira uko bavutse uko baremwe uyu mwanya rero turi muri cya kiganiro nk'uko dukunze kubivuga imizi y'ikizere mu rusobe rw'amateka yacu aho tuba dutekereza ngo ni ikihe kizere dufite uyu munsi ni hehe turi kugana ariko kandi ntabyo tujya tuvuga tudasenze tudashimiye Imana kubwo imirimo yayo iba yakoze ndetse muri ibyo byose tugenda duhura nabyo mu buzima tugenda twiragiza Imana tukavuga ngo Mana wabanye natwe ntabwo twakwirengagiza uruhare rw'Imana mu buzima bwacu ndetse n'abavandimwe ariko tuboneho kandi no kwihanganisha abarokotse abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mwese tubabwira ngo nimwihangane mukomere mutwaze ejo ni heza nimuhumure rwose kandi mukomere twizeye Imana ko izakomeza gukora imirimo izakomeza gukora ibirenze ibyo dusaba kandi tunabwira n'abantu baba bagifite ingengabitekerezo ya Jenoside nabo rwose wiyambura uwo mugozi wikuremo iyo kanseri ntacyo byakugezaho ntaho byakuvana nta hantu byakujyana icyo usabwa gusa ni ukwakira impinduka ni ukwakira impinduka ni ukwikuramo uwo mugera wa mugani w'Abarundi ndagira ngo dusengane Imana Mana turagushimye kubwo kugira neza kwawe tugushimiye imbaraga n'imbabazi byawe bihoraho
tugushimiye ko wabanye natwe ukabana na buri umwe wese. Muririmbyi yaravuze ngo Imana izikurinda, Imana izikurinda, iyarindiye abantu mu mazi, iyarindiye abantu mu bigunda, iyarindiye abantu mu misozi, iyabarindiye hagati mu mpfu. Ipfu zose zagiye zisatira abantu zibageraho, ariko Imana izikurinda, warinze abantu bawe. Turagushimiye ko wakoze imirimo ikomeye, turagushimiye ko wabaye Imana mu gitondo ndetse na nimugoroba, hagaragara hatanagaragara wabaye Imana, wabaye se wipfubyi kandi urengera abapfakazi. Turagushimiye ko wakomeje kugirira neza buri wese, kandi imbaraga zawe twagiye tuzibona, twagiye tubona kugira neza kwawe. Izina ryawe nirishyirwe hejuru kandi ukomeze kubahwa. Amen. Uyu munsi turashaka kuza kuvuga iki muri iki kiganiro, imizi y'icyizere mu rusaro rw'amateka yacu, ariko tukaba n'ubundi nyine dufite intego yo guhumurizanya kugira ngo abantu bakomere mu gihe nk'iki ngiki. Tunashaka kubereka ko na nyuma ya zero Imana irakora, na nyuma ya zero Imana irema ibitari biriho bikabaho. Kandi mu busabusa, mu mugambi mubi, muri politike mbi, Imana igikurinda, ikagushyigikira, ikamenya ubuzima, ikakurinda muri ayo mateka mabi, muri urwo rusaro rw'amateka, n'ubundi ukuboko kw'Imana kukagaragara. Ndagira ngo tuvuge gato kuri iyi zaburi y'ijana na makumyabiri n'enye. Ni zaburi ivuga ngo iyaba Uwiteka atari we ari mu ruhande rwacu, aba ari ko Abisirayeli bavuga none. Uwiteka iyo ataba mu ruhande rwacu, ababisha baratumize bunguri tukagenda tukiri bazima. Ariko Uwiteka ahimbazwe utaradutanze kuba umuhigo. Uko niko zaburi ivuga. Arongera kandi hepfo irakomeza ku murongo ukurikiya, akavuga ngo ubugingo bwacu burakize nk'uko inyoni cyangwa inuma icika ikigoyi cy'umugoyi. Ayo rero ni amateka, ni zaburi yaririmbwe na Dawidi, ayiririmba nawe yari ari muri situasiyo zenda gusa n'izo urimo. Yari ari mu gihe cy'umubabaro ukomeye, yari ari mu gihe cy'agahinda gateye ubwoba, ariko aravuga ngo iyaba Uwiteka. Mbibonye neza ko iyaba Uwiteka atari we ari mu ruhande rwacu, ababisha bari batumize bunguri. Ariko Uwiteka ahimbazwe utaradutanze kuba umuhigo w'amenyo y'ababisha bacu. Iyo tuvuze politike mbi tuba tuvuze iki? Ndashaka kuvuga amateka yo muri Bibiliya, tuvuge politike mbi y'umugabo bita Farawo, ariko mvuge kandi n'ukuntu Mose yarokotse agahura n'ibibazo, ariko Imana ikamukuramo umuntu ukomeye. Nubwo ufite ibikomere watewe n'amateka, nubwo ufite ibintu byinshi biguteye ubwoba, bikakaye n'ingaruka zose, ariko ndagira ngo nkureme mirindi humure, nkubwire ngo ibyo ngibyo ntabwo bishobora gutuma uhusha umugambi w'Imana. Imana iracyafite intego ku buzima bwawe. Umugabo rero bita Farawo yabonye ko Abisirayeli bari kwaguka hari mu gihugu cya Egiputa, birumvikana, arangije apanga genocide yo kwica abana b'abahungu. Hanyuma abana b'abahungu barabica, ndetse asezerana n'abaganga baho, aravuga ngo umuntu wese uzajya uza kubyara w'umuheburayo umwana we akavuka ari umuhungu, mujye mumuhotora, mujye mumwica. Ayo makuru aremezwa mu nama zabo, bitegura ko bazabikora. Ariko hari abantu binyirira hato, hari abantu umugambi w'Imana ukurinda cyane birenze uko abantu batekereza. Umugambi w'Imana ukurinda cyane birenze uko abantu bashobora kubyibwira. Aho rero uwo ni icyo nicyo gihe Mose yavutsemo. Mose avukamo, noneho nyina abona ko ibintu bikomeye, abona ko bigize, aravuga ati umwana wanjye arapfuye. Abamubohera akantu k'akato bamushyira mu mazi, baravuga ati wenda napfa apfe ntareba. Kari agahinda nako katari koroshye, gakomeye. Nyuma y'ibyo ngibyo wenda ndagaruka mvuge ku byacu by'ina ahangaha tubihuze n'ibyo mu Rwanda byabaye muri 94. Ariko
narishatse kuvuga umugambi w'Imana ukuntu Imana ikurindira ahantu hasa n'ahadashoboka ukuntu Imana ikurindira ahantu hasa n'aho bidakunda ariko Imana igahagarara nawe ikagenda irinda ubuzima bwawe ikazakubyazamo umuntu ukomeye Mose bamushyira mu kato aririmba mu mazi yari umwana ukiri uruhinja ahahurira n'imbeho nyinshi ahahurira n'ibintu byinshi bitandukanye ariko kubera umugambi w'Imana ndagira ngo nkubwire impamvu zo kurokoka kwawe zirakomeye cyane ujye ubwira Imana uravuga ngo Mana sinzi impamvu sinzi ikintu cyatumye undokora ariko icyo nzi nuko untekerezaho ibirenze by'abantu banyibwiraho hanyuma ibyo ngibyo byose byagiye bimubaho Mose abaho ngaho akuriraho ariko ubuzima bwaranze na donc ubuzima navango bwasaga n'ubwanze ndetse iyo urebye amateka ye usanga ngo mu gihe umukobwa wa Farango yaragiye koga nibwo yamubonye amugirira impuhwe amujyana atazi uwajyanye amujyana atazi agira ndagira ngo nkubwire ko Imana ifite inzira nyinshi zo gukiza umuntu niyo mpamvu dufite imizi y'icyizere mu rusaro rw'amateka yacu urusaro rw'amateka yacu ni ikintu gikomeye ni ikintu kirenze icyo twavuga ariko tuzi ko Imana isumba cyane ibyo ducamo n'umugambi w'Imana ariko nta wari uzi ko Mose azaba umuyobozi ukomeye nta wari uzi ko Mose yahinduka umuntu w'umugabo nta wari uzi ko Mose ari uzahinduka umuntu uyobora Abisirayeli akabavana mu kangaratete akabavana akabambura izina ry'ubuhunzi akababwira ati rero mureke tugire igihugu cyacu ndetse tugire aba kubera kubibwira abantu benshi bari baraho bameze nk'abahabutse kuko byari ibintu byabaga bigoye Mose kubabwira ko hari igihugu cyabo byasaga naho hari amateka asa naho akomeye kuri bo ukabona ko badashobora no kubyumva neza ariko Mose arababwira ati hari igihugu cyacu Imana yavuze yasezeranyije basogokuruza muze tukigemo icyo gihe rero cyari gihe cyari kitoroshye cyari gihe kubivuga abantu batabyumvaga cyari gihe kubwira Abisirayeli bari bamaze imyaka isaga 400 mu buhunzi mu buretwa mu bugaragu mu ibintu nk'ibyo ngibyo kubabwira yuko hari igihugu cyabo byasaga naho bitoroshye reka wenda ngaruke inaha iwacu hari amateka maremare yagiye haba nyine twese tuzi kandi tuziranyeho umuntu atana kwirengagiza ariko kandi ngarutse kuri Mose yabwiye Abisirayeli arabwira ngo Imana igiye kutujya imbere iduhe igihugu cyacu iduhe gakondo kandi niduha gakondo iyo gakondo ituzayitirirwa bamwe ntibabyumva abandi bamera nk'abatabishaka ariko ikintu ikiza kuruta ibindi Imana yaje kubiyumvisha bose batekereza gutaha icyo narishatse kuvuga nuko Mose yarokotse muri iyo politike mbi ahinduka umuntu ukomeye aza kuba umugabo nyamugabo yari afite umutima ukomeye ashakira Abisirayeli igihugu abageza mu gihugu cya Kanani reka mvuge ngo yabageje mu gihugu cya Kanani baragenda bagerayo bari bafite ibikomere byinshi utabona uko uvuga cyo kwibuka ku ishuri 28 ni igihe abantu bongera bagatekereza ibyabaye ariko intego zo kwibuka ni ukugira ngo dukumire abantu bose ari abakiri bato n'abandi bakumire ibyabaye ntibizongere kubaho abantu ntibazongere abantu bazongere kwicwa ntibazongere kongera guteshwa agaciro mwene kari akageni ariko icyo Bibiliya ivuga iravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu ariko bwajya mu gitondo impundu zikavuga ndagira ngo nkwifurize gukomera ariko nkubwire ngo
uko byamera kose Imana iragukunda. Ubuzima urimo bwose Imana iragukunda. Kandi Imana igutekerezaho mu buryo burenze ubugutekereza. Imana ikwitayeho. Kandi ubwo utapfuye kiriya gihe menya ko imbere yawe hari umugambi w'Imana. Hari ibyo ugiye kuzuza, hari ibyo Imana hari cy'Imana yagushigarije, hari cy'Imana ikurindiye kandi zagomeza guhagararana nawe, ntizagusiga, ntizaguhana. Niko yabwiye Yakobo, yabwira ngo Yakobo we witinya, nzakujya imbere. Abwira Kuro, amubwira ngo Kuro, nzakujya imbere ahataringaniye nzaharinganiza, kandi bihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri, kandi nzagerageza kubana nawe. Niyo mpamvu rero nkwifurije gukomera kandi ukomeze ugire icyizere. Ejo hawe ni heza, Imana irahafite. Imana muri kumwe, nturi wenyine, uri kumwe n'Imana. Imana yakurinze, Imana niyo munsi ikikurinda mu nkovu nyinshi, mu irungu ryinshi, mu gahinda kenshi, mu kubwirwa amagambo akomeye amwe asharira andi no gutotezwa n'ibindi. Ariko nizera ko Imana izagomeza kugenda ibana nawe, ikagushyigikira. Kandi ikindi dufite ubuyobozi bwiza, dufite ubuyobozi bwiza, dufite igihugu cyiza, dufite umutekano mwiza. Urarinzwe, ntabwo uzongera gupfa, urarinzwe. Dufite umuyobozi mwiza, dufite inzego nziza, dufite uburyo. Noneho umuntu, nta muntu uzongera gupfa apfuye yishwe, azize uko yavutse, azize uko yaremwe, kandi nabyo atahisemo, nta uzongera gupfa. Dufite ubuyobozi bwiza. Ndagira ngo wihumure, nkubwire ngo witinye. Ndagira ngo wihumure, nkubwire ngo komera, kuko hari Imana igukomeje. Ndagira ngo wihumure, nkubwire ngo haracyari icyizere. Ntupfushe icyizere, ahubwo icyizere cyongere kizuke. Ibi bihe byo kwibuka byongere bizure icyizere. Utekereze ya Mana yabanye nawe muri wa mwobo, ikabana nawe muri ya mvura, ikabana nawe muri bya bihe, ikagutambutsa ya mabariyeri, ikaguhagarikira, induru zikavuga hakurya, ariko Imana ikagomeza, ikabana nawe, ikakurinda. Kuko numvise Imana ikakurinda, ikakwiyegereza mama, ikagushyigikira, ikagira ukuntu igufata, ikagira ukuntu igenda ibana nawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ukumva ihumure ry'Imana, ukagenda muri ya mvura, muri ka gahinda, wambaye ubusa, utagira ntacyo kurya, ntacyo kunywa, ariko Imana ikavuga ngo uzongera ubone izuba. Iyo niyo ndi kukubwira ngo muracyari kumwe, ntiyaguta, igufitiye urukundo rwinshi, kandi irimo iragukorera ubuvugizi. Ntuzapfa, ahubwo uzarama. Utekerereza abantu imirimo y'Imana yakoze. Niyo mpamvu nkwifurije gukomera, kandi ukomeze ugire ihumure, ukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Komeza ubane natwe ku irembo ryera, kandi ukomeze kugira amahoro y'Imana. Mana ndagushimiye, ukomeze gushyigikira abantu bawe, kandi imbaraga zawe zibane nabo. Umwuka wawe wera abe ku buzima bwabo, umurinde, umucire inzira. Kandi igikomere afite uyu munsi n'uburwayi yakuye mu mateka bwose, umushyigikire, umutabare, umubere muganga, umuganirize, uganire umutima we, wongere umwihishurire mu izina rya Yesu. Amen, amen.